Melody harya ngo uyu munsi urakora iki? Uyu munsi ndadisturbing abaneighbor banje. Urabitangira ryari se? Izuba ricishe. Ubwo hari bwaze kuba ari nka sangahe? Ngaho gira icyo ubwira nk'abaturanyi bawe uri bwaze kubugiye kudisturbing. Ntihagira ugira ubwoba kurusaku muri bumbe. None se Safi, ibi bintu byo guteza agasaku mu baturanyi nawe ukiri mu Rwanda bajya kubikora? Urabizi bishe vuba. Safi, ko ukiba mu Rwanda bajyaga bavuga ngo ugira imico mibi, wagiye hanze urahinduka cyangwa warabikomeje? Nagize impinduka ku muvuduko ukaze. Kivumbi, w'abaturanyi bawe bakuje kubateza urusaku rwa nijoro wababwira ngo iki? Nababwiye kuva kera ndikirara nyakuri. Sirivizo, ubwo buraya Kivumbi avuga urumva rwo gushikuza abantu amashakoshi nubwo gukora urugomo, urumva formule yabwo ari bwoko ki? Kumwe Melody asuka Shadibu mu mashuka. Melody, icyo kintu Sirivizo avuze cyo gusuka Shadibu mu mashuka arakubeshyeye? Oya, ariko ni ikintu cyatari ntago ari ukubeshya. None se Sirivizo, ibintu bya Bruce Melody na Shadibu ko byakabaye bizwi n'umuntu ukunda Shadibu, gira icyo ubwira Shadibu impamvu zibye na Bruce Melody? Nifuza kuza kurongora ukaba mama w'abana nk'aba papa. Mr Kagame ko watangiye gukora ku mafaranga kera nuko kitiyongoza gutereta Shadibu. Ise na nyina ntago barishyashya. None se Giti, wowe aho Shadibu yakuriye akaba asigaye yibana nkawe nk'umuntu ufite amafaranga ubigenza ute? Ndahatwika hagashya nkazaruburana. None se ko Sirivizo yavuze ko afite gahunda yo kumugira nyina w'abana be, urabivugaho iki? Biriya afite umuntu wamwoheje aramubeshya. Giti, ubu munsi Sirivizo yamenye ibyo ukorera umuntu ashaka kuzagira nyina w'abana be, ntazakumena agatwe k'inyuma. Umuntu uzakamena ni wakaremye wenyine. Melody, ko wasanga gitari no kwirarira, wowe nk'umuntu Sirivizo avuga usuka Shadibu mu mashuka, urabona Giti yatera inzoga Shadibu zigafata? Inzoga nizimufata azineze ibyo gukoma ni wamufera. Melody, rahira. None se ubundi Melody, uvugishije ukuri utambeshye, Kigali wayivukiyemo? Singuhisha iwacu ni mu cyaro. Mu cyaro ni iwanyu? Ni kwivuko kwifishi y'umuryango. None se impamvu Kigali ufata abatipu umujyi bawuvukiyemo ukabatwara abana bafatika nka Shadibu ni iyi? Umujyi ndawuzi kurusha abawuvukamo. Shani Boy, impamvu Bruce Melody bakubitira mu gafuka ni iyi? Afite pinga. None se Melody, abatipe b'i Kigali wambwiye ko bavuga iyo babonye ukuntu umeze? Melody gamanya umuvuduko. Ngo Melody shiramo imiyaga. Melody, wasanga nawe uri kwirarira, tubwira ababizi twabaza. Ubaze n'imahanga baranzi. Thank you for watching this video. Please subscribe, share, like and comment. We love you.